ndabasuhuje cyane bakunzi b'iyi channel Dieu Donné Foods TV, mukomere cyane. Nagarutse aka kanya rero ngiye kubereka uburyo ushobora kurya imbuto. Imbuto ni nziza ku buzima bwa buri muntu. Aha mfite orange, agira n'ipapayi. Ngiye kubereka mu gihe ufite orange n'ipapayi ushobora kubitegura hanyuma ukarya imbuto zimeze neza. Ipapayi ni nziza ku buzima bwa buri muntu, na orange nayo ni nziza ku buzima bwa buri muntu. Nta muntu n'umwe udashobora kurya izi mbuto, ariko n'abatazishobora bashobora kuba barya izindi mbuto zitandukanye. Ariko uyu munsi nabateguriye ko ushobora kuba ufite orange ukagira n'ipapayi kandi ukarya imbuto zimeze neza. Reka mbereke rero uburyo ushobora kuzitegura. Urabona ko nafashe orange ngayisaturamo kabiri, ngiye gukuramo ibi bipande bigera kuri bingahe? Kuri bine. Kandi mu gihe mugomba kwibuka, mu gihe mukora ku bintu by'imbuto, mugomba kuba mufite intoki zisukuye, kuko isuku ni ingenzi mu byo dukora byose. Ipapayi urayikata, warangiza ukayikuramo izi mbuto z'imbere ntabwo ziribwa, ariko hari abo nabonye bazirya. Ariko njyewe narabigerageje birananira. Mu gihe umuntu arya imbuto agira ubuzima bwiza cyane. Umuntu ukunda kurya imbuto ntago agwaragurika, agira ubuzima buzira umuze. Tayari byacu ntibitinda, murabona ko amafuru yacu cyangwa se imbuto zacu zamaze kuboneka. Murabona ko ibindi ari sawa. Ubu ngubu ngiye kuzirya, namwe mujye muzitegura muri ubu buryo muzajya muryoherwa. So abari hafi mwaza tugasangira, kuko amafuru yacu yabonetse. Bakunzi b'iyi channel ndabakunda cyane. Kurya neza cyangwa se gutegura amafunguro neza bituma tugira ubuzima bwiza. Reka numve uko izi furuwi zacu zimeze. Mbere yuko ipapayi, ipapayi iraryoshye kabisa. Biragaragara ko abahinzi bayo bakoresheje ifumbire y'imborera, ifumbire mvaruganda. Niyo mpamvu ipapayi iryoshye cyane. Bakunzi bacu rero ndabakunda cyane, mwibuke gukora subscribe, share, like na comment. Ndabakunda cyane, tuzasubira ikindi gihe ubwo nzaba ndi kubigisha uburyo ushobora gutegura andi mafunguro cyangwa se gutegura izindi furuwi zitandukanye. Uyu munsi naberetse orange n'ipapayi. Tuzasubira rero bakunzi b'iyi channel ndabakunda cyane. Bye bye.